Delivery igiye kuva i Kabuga. Turi inshuti. Nyuma y'akaririmbo ka Jordan Spark ari kumwe na Chris Brown, ati ndamutse mpfuye mbere yuko nkanguka, nuko ari wowe wabantwaye guhumeka kwanjye, cyane ko iyo udahari biba bimeze nkaho mbaho ntafite umwuka. Ni hano njyenyine, sinshaka kugenda, umutima wanjye ntunyeganyega, meze nkaho ntuzuye. Nakifuje ko hari uburyo nabikumvishamo. Ese ni gute utekereza ko nabasha kubaho utari undi iruhande, kandi uzi ko isi yanjye yose yikaragira kuri wowe, ari wowe utuma mpumeka? Ese nahumeka gute nta mwuka mfite? No air. Bamwise Sibi na Jordan Spark. Tugiye kureba iyo bise guki Apex. Ubundi Apex ikintu bisobanura agasongero, kakandi kaba gasongeye. Ni urugero mwari mwabona nk'iri kona ryo mu muhanda.